ngiye kumva numva umuntu nijoro ari kunerura nkuraho nari ndyamye. Araguterura agukuye ku gitanda cy'abana, ku cy'abana, kandi narindi nabo bana. Jesus. Mvuze induru. Abana tese pa umujyanye heye atushake kuko nari umukobwa mwiza, sinavango nari umukobwa mubi. Ariko ni na mwiza. Yego. Nari mwiza ndi inzobe nkuko ndi inzobe. Wahise ubu umugore se kuko ujya kurira mu cyumba cya boss? Nagumye handi ahubwo navuye mu cyumba cy'abana mfata ikindi cyanjye. Ndiko yakubwiye? Yego. Akaba ari mwasanga. Ntimuryamane buri munsi? Nituryamane buri munsi. Okay, yaza kuryama rukoje kwikemura ibibazo? Yego. Yego. Ariko urumva nari umugore nkaba niki? N'umukozi wo mu rugo. N'umukozi wo mu rugo. Yego. Ubwo babana niko kugenda bagira gute? Bakura nanjye niko mbyara. Reba umuntu tubyaranye abana 5. Ndi umukozi wo mu rugo. Wari ugikomeje ko umukozi wo mu rugo? Ibyo byose byarakomeje. Mwabyanye abana 5 gikomeza kwitwa umukozi wo mu rugo? Cyane. Uri n'umugore wo mu rugo. Ntabwo bibaho. Bye byambayeho. N'abashyitsi barazaga ukitwa umukozi wo mu rugo ukabana nyiri urugo? Yego. Ntabwo bibaho gute? Ese urumva ko nje kuva twana abana sinze kuvuga ngo umugore n'umugabo twicaye ku isahani ntimusangira? Nitwigeze dusangira kuva twatandukana, ntabwo twigeze dusangira. Wenda ngo umugore n'umugabo aricaye. Uvi inkuru yanjye. Nikaze mu kiganiro inkuru yanjye, nikaze by'umweko muri Igasabo Showroom, hamwe tuba tugufite ibikoresho byiza kandi bikomeye by'ibiti ndetse n'ibyuma n'ibindi bitandukanye. Nakweretse iby'ibiti ariko hari n'ibyuma bashobora kuba bagukorera mu ntebe n'ibindi bitandukanye. Mani ni ahantu hasi mu byatari, ushobora kuba ufite ubukwe, ushobora guhindura ibikoresho byawe byo mu nzu cyangwa kongeramo ibikoresho nk'intebe zo muri salon, garderobe, amasala manger, utubati twiza two kubikamo ibitabo ndetse n'ibindi bitandukanye. Duhamagare kuri nimero ya Igasabo 0788 77 08689. No kuri pe hari ibikoresho byiza kandi buri wese nyine umusirimu yakurangira. Ndi kumwe na Bahati kuri kamera. Bahati, amajwi ameze fresh, arimo sawa kabisa, twizere ko mumeze neza namwe. Suri isomo ry'umunsi twiga iki kwere? Isomo ry'umunsi twiga iki? Isomo ry'umunsi twige ko sinariteguye neza ariko kanjemo nuko tugomba kubaho twishimye. Niba uzi ko udatanga ibyishimo, nkubwiza uko ntabwo uzabona ibyishimo. Uyu munsi niba uzi ko ubana na mugenzi wawe utamuha ibyishimo, birashoboka ko ari umugabo wawe, birashoboka ko ari umugore wawe, birashoboka ko ari umuvandimwe wawe, ari umubyeyi wawe, ari inshuti yawe, ari tante, ari onkle, ari nyoko wanyu, ari nyogosenge, ari so wanyu, ari nyokoruma, ari mubyara wanyu, uwakureze uwo ni umubyeyi wawe. Nutamuha ibyishimo nawe nta byishimo uzagira. Ibyishimo rero ni ikintu navuga ngo cyandura, ni kimwe n'uko umunabi nawe urandura. Niba ushaka ibyishimo, kora ku buryo byandura, kora ku buryo nyine ubisiga abandi. Ibyo byishimo watanze bizakugarukira byanze bikunze. Hari abantu tugira abanyamwigendaho ugasanga toujours ni wa muntu ushobora kuba yumva ko akeneye abandi ariko we bamukenera kumva ko nyine adahari, bikaba automatically, bikaba ari ibintu biri automatique, ukumva ko nyine abandi bagomba kugucuritinga neza ariko wowe ntabwo ufite uwo mwanya wo gufata abandi neza. Ikinyarwanda avuga ngo akebo kajya iwamugarura, nyine akebo kajyaho kazagaruka, siko bimeze. Ibyishimo bizajya aho bizagaruka. Umuna utanze uzagenda kugarukira, sibyo? Nibyo. Sora, sibyo? Nibyo. Umeze uteze? Ndashima Imana. Umeze neza? Umeze neza. Ndabona wambaye nk'abantu bo muri ADPR. Yego. Uri muri ADPR? Ndi umurokore. Uri umurokore? Yego. Bise mbivumbura. Ntabwo uri umukatolika nta nubwo umuyisilamu? Oya. Akugeze kuba nk'umukatolika? Nabayeho. Kuki watuvuyemo? Urabyaranze. Narindimo n'ubundi narimo. Ngo muri katolika ngo ntabwo tuba dukijijwe.
oya baba bakijijwe pe. abakijijwe nyamara ngo abarokore nibo bakizwa. ntabwo abarokore ari bo bonyine bakizwa. ariko se abarokore bakizwa koko kagute arakijwe uwo abo twita ko bakijijwe baba bakijwe koko bose baba bakijijwe? ntabwo bose ariko baba bakijijwe, ntabwo abantu bose bavuga Imana ariko baba bakijijwe, ariko bayizi. yego. hari ba bandi baba bishushanya cyangwa se hari icyatumye bajyamo se biterwa mbese. yego. nawe ufite inkuru navuga ngo yakubayeho Solange, mvuze izina rimwe mvuze izina rimwe harya irindi wambwiye ko nitwa Aho Bantegeye Solange. Aho Bantegeye, iryo zina rwose numvaga nza kuryibagirwa n'ubundi. Aho Bantegeye so bambonera, aho bagutegeye se ho bakubonera. oya cyane bajya kugutega ugaca mu zindi cyane rwose. cyakoze none se ako kantu bagakwiye ngo abantegeye se bambonera. yego. bajya buriya kera najyaga njyanga iryo zina nkabwira mama ngo iri zina sindi shaka. neza tumagatisha. yego. ndamanira izina ndumva wape rwose. urumva atari ry'ikinyejana. ritari ryiza. yego. abarambwa ati iri zina rero impamvu nari kwise naragutwise papa waranyanga bibi bibazo. nkubyaye nkubyara adahari yaragiye Bugande kuko mvuka mu karere ka Nyagatare. yego. aransiga imiryango iranyanga nkubyaye rero mwita Aho Bantegeye so bambonera. rirambuye gutyo se? Aho Bantegeye so bambonera. yego. no kurangamuntu uko ryanditse? oya kwirangamuntu twararihimye twandika Aho Bantegeye. rishyiraho ryose. none nanjye byarankurikiye. Aho Bantegeye so bambonera. yego. ni nacyo kivugo cyawe. Aho Bantegeye so bambonera. yego. oya ni ryiza jya urikunda. oya ndarikunda cyane, byageze nyuma ndarikunda. yego. numva ndarikunze ariko narikunze maze gushaka nanjye mbonye bimbayeho. ubonye ko mama yakwatureye ibintu bizima. ni bibi se? no kuko n'undi bahora badutega mu byo ducamo byose burya baradutega. ndabizi. nanjye kakazi nkora barahantega ariko ntibambone. ubwo nzajya ndikunda cyane. ujya urikunda kuko urumva n'ubundi izina si ryo ryatumye uhura n'ibibazo, ahubwo cyatumye ukomera. uravuga uti uyu yaranteze ariko ntabwo mbonye. aho yantegeye si wamboneye, sibyo? iryo zina rikunde rero urihobere uryake. oya ndarikunda cyane, buriya n'abana mfite iyo binkundira nari kuri bita nuko bitakunze. ngo nta mugore yita izina rye. oya none si iyo ushaka nyine kereka mama yari kwita kuko yumva papa ntiyari ahari, ariko abagabo ngo ntitubyemera twita amazina yacu. ngewe rero iyo nabyaraga n'ubundi nabaga ni nyenyine. oya nzi ko utabise izina ryawe. naravuze ngo reka mbitire izina kwa muganga barabyanga, ngo iryo zina ni irya kera. Aho Bantegeye. ntabwo twaryemera rwose ngo bita ayandi. yego. ntabwo agishaka amazina y'amagenurano barabyanga. kuko umwana agiraho akaba ugasanga bimuteje ikibazo. agize ikibazo kika nk'izina ry'umuryango. tuvuge nk'urugero nk'izina rya ba sekuru isa n'iryo yiswe gutyo gutyo. tuvuge nk'urugero hahise hazamo nk'iriya zina Harerimana, naryo ni irigenurano. naryo ni irigenurano. ariko wenda ugasanga bose bitwa ba Harerimana, ariko nk'ubu mfite nawe niko yitwa Harerimana. ariko wajya ngo ndagusoma mu mutwe nyamara nderekwa. na nyiri kwerekwa nubwo ntari umurokore menya nerekwa. buriya rero umurokore ntabwo ari we werekwa wenyine, n'undi wese arerekwa. ko mwabyihariye se? oya ntabwo ari ukuvuga ngo ni ukubyara, kuko nageze mu idini nigira ishuri ry'umurokore, ngera mu bapagane naho migira irindi. urumva ko hose nahaboneye umuntu. yego. wahaboneye umuntu. wahaboneye umuntu. yego. yego. ntawambwira ngo ni umurokore, ntawambwira ngo runaka arakijijwe. oya pe. yego. umurokore ni umuntu ku giti cye. kabisa niwe ubimenya pe n'Imana ku giti cye n'Imana ye. ariko tuba tugomba kwera imbuto. nk'ubu ngubu mu rugo akavuga ati Rweme arakijijwe cyangwa ntakijijwe? ntakijijwe. ku kazi akavuga ati Rweme arakijijwe cyangwa ntakijijwe. yego. aho uca mu nyine niyo mpamvu mvuze ngo umuntu ku giti cye Yego. niwe ugomba kumenya uburokore bwe afite.
ahari hose. yego ngayo ngo ufite inkuru y'ubuzima bwawe wacimo by'urushako ujya gutya ari umukozi wo mu rugo uhinduka rwose nyirabuja umugore wo mu rugo ariko sinabaye we da. okay dutangire reka dutangire. yego urumva njyewe nkora akazi ko mu rugo ni nk'uko umuntu yakubwira ngo ngwino ngurangira ahantu akazi ndagenda urumva nakoraga akazi ko mu rugo nicyo cyankuye iwacu hano i Kigali bati ndakurangira ahantu akazi uvuye Nyagatare Nyagatare urumva nakoreraga ahandi ariko urwo rugo nagiyemo nyuma nirwo rwambereye urugo. yego umuntu arambwira ati noneho yari inshuti yanjye ari umukobwa mugenzi wanjye ati numva nshaka kukurangira ahantu akazi ko mu rugo ndetse ko kurisha ati cyane numva nakoreraga 3. yego arambwira ati zajya uhembwa 5,000. yego 5,000 ati numva kari 5,000 ari byinshi iwacu twari abakene mama ari umukene atarapfa. ubwo iyo myaka yari ryari muri za 2 yego ni 5 bahembwaga nibyo 5 bitatu. yego avana akazi ngiye kugakora pe ndagenda umugabo ni waje turavugana nsanga ko uwo mukobwa tuvugana amafaranga ndavana nta kibazo ndagakora ko amafaranga nakoreraga ntiyafashaga iwacu ayo ni menshi ndava kuri 3 njye kuri 5 urumva si menshi se yari menshi ndagenda ndagakora amezi 2 ariko uwo mugabo nta mugore yari afite bari baratandukanye ariko afite umwana rero wa mushikiwe nuwe yabyaye afite abana 2 ariko we yabyaye ntago yari uwo mugore yari uwo yarabyaye hanze yaramuzaniye umugore akamurera ariko baza gutandukana ko yabatabyaraga. yego ubwo umugore ni utarabyaye. yego ariko arera nawe babana nanjye ngwinjiramo nge nije ndi umukozi ndera babana ariko nkajya mbona umugabo azana indaye nko ku munsi akinjizamo indaye 2 cyangwa 3 cyangwa 3. Jesus 3 ko ari igikoni undi bazaga ari 3 cyangwa 2 yari umutaximene. yego yinjizaga 2 bumwe njyabo nagendaga mbona bari 2 njyewe ngateka nkabagaburira mbona nta kibazo ntange mbona nishimye kuko nari ndi he mu kazi nkora inshingano zanjye. nta n'umugore uhagaze hejuru nta mugore umagaze hejuru umbwira ngo ibiki n'ibiki aya pe. nyuma aze kumbwira ngo ariko umusatsi wawe usa nabi nise kubera iki niko ngewe icyo mfa kari akazi ko mba ndi mu kazi nakwiyitaho by'imisatsi bije gute ati oya atushake kuko nari umukobwa mwiza sinavango nari umukobwa mubi ariko uri na mwiza. yego nari mwiza ndi inzobe nkuko ndi inzobe arambatoya nshaka kujya ushyiraho imisatsi ndetse waretse nkajya nguma gutya ko nta kintu bintwaye ati nshaka kujya wisukisha ni amafaranga mpembwa niyo mama mwoherereza akamutunga gatunga na barumuna banjye ese nayasukisha bigakunda nzajya nyaguha kira ngo wenda n'umubyeyi wenda uzajya umfasha nge niko natekereje. arangije ku munsi wa ubwo yansigiye amafaranga yo kwisukisha ngira umuntu ngo uzaze unsukire mu rugo ntabwo naza aho unsukira ko baraza aransuka rangije kunsuka mu gitondo arambaza ngo ngwino turebe ko bagusutse nzende ko bansutse ati magarara muri salo ngo bagusutse neza ni yego ngiye mu kazi ni nta kibazo. aragenda uwo munsi ataha hakiri kare kandi yajyaga ataha hakiri kare. ngiye kubera mbona aje kare arambaza ngo ese ngo nshaka ko tuganirira muri salo ko nari mengereye kazana indaya ze ntago numvaga ko yaninyuka. ntabwo mwajyaga muhura? ntabwo twajyaga duhura na hano twahuriraga numvaga ataninyuka rwose ngo ambaze ngo ambwire ngo ibiki n'ibiki. urumva mw'icyo gihe nta nubwo nari nzi gukunda icyo ari cyo ntabwo byari byakanjemo habe na gato. ufite imyaka ingahe? 19. ntabwo urwo rugero nari nakarujemo ngo umuntu ankunde cyangwa ngiye mukundi wapi. ngiye kubona
ndamubwira ati uyu munsi turi burarane. Niho ya pe ati uyu munsi turi burarane. Turi burarane. Ni bosi wawe? Ni bosi wanjye. Niho ya ntabwo bikunda. Yego. None se ko ndara n'abana baramutse bageze ikibazo byagenda gute? Ati hoya, ati turi burarane. Ariko nyuma yo kwisukisha Esa wahise uba mwiza kurenzaho. Byashoboka. Yego. Wenda byashoboka simbizi. Yego. Ndamwangira aragenda. Umva ari umunywanzoga ahita yigendera. Turaryama twigira mu buri tumaze kwirira twigira mu n'abana. Turiryamiye. Yego. Ngiye kumva numva umuntu nijoro ari kunerura nkuraho nari ndyamye. Araguterura? Agukuye ku gitanda cy'abana? Ku cy'abana kandi narindi nabo bana. Jesus. Mvuze induru. Abana tese pa umujyanye heye. Wazibaho ngaho. Ndafa nimvuze induru muri iyi nzu. Uyu muntu aranyica. Senda bigenza gute? Urumva uri umuntu w'umukobwa muri mu nzu n'umugabo n'ababana narimo amaze amezi 2 naracecetse akora ibyo akora nuko uraca mu gitondo amani rero memba amafaranga nashye ndatese utahishijwe n'iki nshaka gutaha ati nta gutaha ntibiri bukunde pe gumukore wigira ikibazo none se nanjye ushaka kungira indaya nk'aba bandi baza yego ngo hoya ngo humura ntabwo bizongera ngo wowe ngo ntugire ikibazo ukora akazi kawe ndakora ndavana ibura n'ibizongera ariko umutima wanjye ugakomeza ukanga ugakomeza ugakubita ku icyo kintu hashize iminsi kujya mu mihango birabura sinajya mu mihango ndavuga se ko najya mu mihango igihe cy'imihango kigeze cyagenze uti mbwira wa mukobwa ari inshuti yanjye abibwira nyirabuja ati rero batware dutano Kimironko hari imbere ya Popireri haragura hari ivuriro ati ngwino tujyane nyirabuja ati ngwino tujyane kwa muganga turajyana barapima basanga ntwite niba ndajya hehe ndi umukozi wo mu rugo ugutenda ni bosi ndenda ni bosi ndamuhinguka he ndavuga iki noneho n'iyo minsi uwo mugore arambwira ati rero mbaguteye inda naho ujya iwanyu muri abakene urayijyana he noneho uri buhame hamwe ugutuze turebe kazakwirukana ese nzaguma nkora niyinda ndakomeza ndakora asana za ndaya ziwe ndangije rero nza kumubwira ko mwite angati nda rero urayikuramo ndamani hoya ko numva ko umuntu akuyemo indapfa ninyikuramo nkapfa biragenda gute ati ntacyo uzaba urafata amafaranga 1000 ugenda ujye gukuramo iyo nda ninagenda nayikuramo amafaranga ndayafata aze kuyafata ndayabika uwo mumama mugisha inama arambwira ati mwihorere ahubwo kugira ngo ukuremo inda uzapfe amafaranga azavamo imyenda ya wa mwana ndicara ndatuza hashize igihe ubwo urumva yaratangiye kubona ko naho nyigize gute ngiye nanangiye abati ubwo uraba umugore mw'uru rugo rero uraba umugore ube n'umukozi yego yakubwiye se gutyo uraba umugore ube n'umukozi yego ndamani nta kibazo uko naho mfite njya wacu turabakene ko nakundi akorana yanda nkabona bya binda azanye avuga se urumva umugore utwite abakeneye utuntu n'utundi nje nkapfiramo kumva ntacyo bamubwira wahise uba umugore se kuko ujya kurira mu cyumba cya boss nagumye handi ahubwo navuye mu cyumba cy'abana mfata ikindi cyanjye ndiko yakubwiye yego akaba ari mwasanga ntimuryamane buri munsi nituryamane buri munsi okay yaza kuryama rukoje kwikemura ibibazo yego indira komeza irakura igihe cyo kubyara kiragera ndamubyara wa mwana ndi muri rwa rugo umugore twari kumwe amatese ko umugore yabyaye wa mukobwa
ngo nabyare cyangwa byihorere. Ubwo niko mfite amarira menshi. Avuye habona ko byose bigira gute bishoboka, naho ngiye mfite umwana. Mva muri cya cyumba njya mu cyumba cyiwe. Ubwo turabana. Wivanamo se cyangwa ni wakubwiye ngo niwe wambwiye ngo urajya urara mu cyumba hepfo, harara nyine mu cyumba mu cyumba cyiwe. Yego. Ubwo turabana. Umaze kubyara? Maze kubyara. Umwana nabwo yarijuje nk'amezi 3. Yego. Ubwo yata nkakubitwa akamwa ngo bundi uramara iki hano. Mama none se ko naho mfite njya mfite uyu mwana wandetse. Ati oya simushaka, nakuzanye n'iki cyumba ngo nkubwire ko nagukunda n'umunsi warimo singukeneye. Imana hoya mbabarira, musabye imbabazi. Urabona ko naho ngira mba nose ndajya ku muhanda n'umwana, ndajya kuba imbobo ku muhanda n'umwana ngo hoya singukeneye. Abona ko nakomeje koko kunangira umutima. Mama w'inshuti yanjye umwe wasutse ambati ngo no mujyane gusenga. Tugende gusenga, usenge kugira ngo Imana ise nkitujisha umubabaro wawe gatoya. Turagenda tujya gusenga. Tumaze gusenga turataha. Yego. Ariko urumva nari umugore nkaba n'iki n'umukozi wo mu rugo. N'umukozi wo mu rugo. Yego. Nta munezero, nta kwishima, nakumva ngo umuntu yambwiye ngo ndagukunda, nguma mu bwo buzima. Hashize igihe mwana wanjye yarijuje nimba ari amezi 8, baramufunze. Yego. Bamufunze sinzi amateka yarakoze mu muhanda, urumva ari umushoferi. Sinamenye icyo bamufungiye. Iwabo baraza kuko urumva nabo nibankundaga bava ko ndo umukozi n'ubundi wa hehe wo mu rugo. Baraza baransahura n'igikombe cy'amazi nanyweshaga icyo gihe nzi ko bakijyanye. Ariko njyewe kubera hari umugabo w'inshuti ye bakoranaga azi ko ndi mu urwo rugo, aravuga uriya mugabo bamufunze, uriya mugore bazamusohora mu nzu, ahetse umwana w'inshuti yanjye tugira gute dukorana. Reka duterane nka koperative tumwishyurira inzu ya make. Urabona ko nahafite ho kuba. Baragenda barankodeshereza hepfo ya Senidi inzu y'ibihumbi 10. Urumva hari mu kajagari, ndahajya ndahabana wa mwana azagera igihe afungurwe. Afunguwe amenya ko nyihari, aragaruka aza ngo tubane. Oya. Kandi avuga ko utagukunda? Yego. Arambwira ngo se ubu ngubu uracyumva ko mukunda, urumva ubuzima yaramaze kuvamo. Aragarutse turabanye nkora ibiraka byo gufurira abantu. Yego. Kugira ngo mbeho, kugira ngo njye na wa mwana. Nsa nkaho mwondora gake kuko yarafunze, afunguwe amaze kongera gusubira ku muhanda. Urugamba turutangira neza, kunyanga neza rero. Uko atashye ubwo icyo gihe amaze iminsi anafunguwe. Yego. Bashize nk'amezi 5 ahari, ntwari yindi nda y'umukobwa wa 2 mfite. Yego. Ndafise koko ndakomeje mbaye umugore mw'uru rugo koko. Ubusubo buzima mama ko yapfuye nzabushobora koko. N'intambara z'uyu mugabo amiheka ankubita, ntago ibintu nzabishobora, sinzabivamo. Ndamureka ndabanireka tubane, wenda azankunda. Mbese icyo nashakaga nuko ankunda. Yego. Nashakaga ko yankunda nanjye nkubaka. Biranga nguma mu bwo buzima tububamo pe. Mbwira mama nima ubu buzima buranze kandi uri mu membera, ndabona nawe uri umuntu uri gusaza. Mereza umugabane wanjye wumereze
nze nkwicaremo nkuruhiremo nk'umukobwa sinuva ngo uyu mukobwa arushye araza akicara ati wume mama atese mwana wa ati umuntu ashatse ushaka gushaka nk'uko nashatse none nkora iki ko byambayeho ndabigenza gute wowe nundeke wowe mereza ibyanjye amereza hanjye ndahagurisha ngo urahana Ikinyinya ariho dutoye tugenda turahatura tumuri umugabo ahubwo urumva ndahatura turahubakana ibyo byose birarangira noneho abambonye neza koko buri munsi ninde wakubiswe ni mama Sonia ninde waraye hanze ni mama Sonia ubwo babana niko kugenda bagira gute bakura nanjye niko mbyara reba umuntu tubyaranye abana 5 atagukunda kandi ari uri umukozi wo mu rugo ndi umukozi wo mu rugo wari ugikomeje ko umukozi wo mu rugo ibyo byose byarakomeje ndakomeza ndwana n'urwo rugamba mwabyanye abana 5 gikomeza kwitwa umukozi wo mu rugo cyane uri n'umugore wo mu rugo ntago bibaho bye byambayeho n'abashyitsi barazaga ukitwa umukozi wo mu rugo ukabana nyiri urugo yego ntago bibaho gute ese urumva ko nje kuva twana abana sinzi kuvuga ngo umugore n'umugabo twicaye ku isahani ntimusangire nitwigeze dusangira kuva twatandukana ntabwo twigeze dusangira wenda ngo umugore n'umugabo baricaye barasangiye cyangwa se bagiye inama imwe bati turicaye wenda reka tujye inama imwe yo kubaka urugo mbega icyo kintu kigeze kimbaho urambabarira ubwo nuko abana banjye bakomeje gukura bakora muri ubwo buzima bakura babona ibikomere byanjye n'umubabaro ariko nkubitwa ariko mangayika arangije ku mwana wa 5 abona ko byose byananiranye agura imbwa aguze imbwa abatiye imbwa ahamagara umwana mfite arageze mu 6 arahafi gukora icya leta niko numva aramugati Soni ndati iriya mgureba ndati urumva nari mfite inda y'umwana wa 5 iriya mgureba irakuruta abwira umwana we iryo joro arambwira ati yewe nawe iriya mgureba ari njye abwira nawe irakuruta koko ati yego ndavuga se iyi mguzanye ngo impamvu nguze imbwa ngo nuko mbona ko amafaranga afite nta bantu bayarya ari imbwa ari imbwanjye yagiye arya ibase ndavuga ni Mana we ibiri cyunkoreye urumva nari umurokore senga ndumuvuga butumwa ndi n'umuhanuzi yego ndavase Imana kukibona ko iki kintu kimbaho no kubera iki buri Imana ibintu byinshi nigi bitwereka cyangwa ngo ibitubwire igi byemera byose bikagera gute bikaba ndatuza ndaceceka uko mwana none ko ari gukura babana urumva bari gukura umukura atsindira sogonderi ndamubwira nese ko wa mwana yatsinze ariko ubwo nitubana twaherutse anerinda namane se ko yatsinze ngo gutsinda se niko kwiga mbira umwana ni mwana ndabona urugamba rukomeje Imana nimba yemera kuziga uziga nimba uzicara mwana batema
ubundi uyu ni papa, ni papa wawe, ntazi ko ntaje mfite inda, ni wapi ni papa wawe, none se tuziga bigenze gute? n'Imana niyibizi. Cyokora ngiye kubona ngera musaza wanjye avuze ati we mujyane ku ishuri, Imana izikorera, mwana ajya kwiga. Urumva yizeyo umwaka umwe, ndi biranga, aricara, yicaye igihembwe cya kabiri ndavaniho yakamujyane muri nayini. Ni nahana Imana idatangira ubwenge, naha ngaha nimba ufite ubwenge uziga, mujyana hahandi. Murumuna we nawe baratsinze kuko bafite ubwenge, nawe atsinze bibukwa, ariko we kubera bya bindi agenda abona mu rugo bigenda bimujyamo. Umuntu arambwira ati nimba umwana atsindiye ku kibuye, reka tumujyane ku kibuye ajye kwiga. Mwana yize y'umwaka wa mbere, wa kabiri agiye kujya mu wa kabiri. Bya bindi ajyaga abona isa nkorera. Sinigeze numva mu buzima bwanjye ijambo ryiza ry'umugabo, oya pe, naba mbeshye. Sinigeze numva ngo dore umwenda mwiza w'umugabo, oya pe, cyangwa umwenda w'umwana cyangwa urukweto rw'umwana, oya pe. Ibyo ni ibintu byambagaho ku buzima bwanjye, nkamececeka simvuge. Aho hari kuvuga ni bibi, reka mbyimenyere njyewe ubwanjye, ziko Imana iranze. Imana ijya kundema ndumva ko itibeshye, nimba yarandemeye mu ruho yarawundemeye, ariko nkajya niremamo icyizere. none se ndashaka kumenya, ntabwo papa w'abana yigeze abarihira ishuri? Wapi? Bamwitaga se papa? Bamwitaga papa. Akabyemera? Akabyemera, akanabyitaba cyane. Yajyaga se bajyana muri famiye iwabo? Ntabwo iwabo, aba ifamiye yabo, ntabwo iz'abana banjye. Famiye y'iwacu ntabwo iz'abana banjye, kuko ntabwo umwanya cyangwa ambwira ati ese afite umubyeyi se? arabafite, afite nyina. Afite nyina? Ise yarapfuye. Ntabwo nyina yigeze aza kureba abana ngo? Yaje rimwe, aje ariko ubwo kuza yaje arwaye, kuko n'umukecuru mucara arwara, akaza gusanga umuhungu we ngo amuvuze. Yahicaye nk'iminsi nk'itatu ahita agenda. Akafata abana se nk'abuzukuru? Ntibyigeze bibabaho. Abana banjye ntibazi bari umuntu kuvuga ngo abana bavindimwe n'umugabo wanjye. Babana wasanze arera? Yarabajyanye, bwageze umukuru uwe wibwite yibyariye, uwe twarakomezanye, arakura, ariga sogonderi, ararangiza amwishyura nta kibazo we. Arangije sogonderi ahita agenda ajya gushaka akazi, ava mu rugo. Yagufataga gute uwo mwana wowe? Njyewe mufata. Wowe yagufataga gute? Yafataga nka mama we. Kuko ari njye wamureze. Oya, kubera yagiye mu myumvire ya se, ahita agenda ku buryo atanahamamagara kuri telefone. Wambwira ati umuntu yandeze mfite imyaka 3, reka nibuke uyu muntu. Oya, nacyo twe kwinjiramo ku by'uwo mwana. Ubwo ngubwo hari impamvu? Hari impamvu nawe. Yego. Ubwo nari nyikubwira wa mwana ubwo wa kabiri ageze ku ishuri ku gihembwe, ubwo ni ku mwaka wa kabiri, arwara toroma ya bya bindi yajyaga abona mu rugo kuri mama we. Yakwinjira mu ishuri cyangwa nijoro aryamye, akavuga ngo mama baramwishe we, akavuza induru. Umugabo yagukubita? Yego. N'abana bumva cyane, cyangwa kanuka abana bumva. Kigiye gutuka se nko hakuri nyine abantu basuzugura abakozi bo mu rugo. Yego. Wari umugore ukabana n'umukozi wo mu rugo, amugani nko kwabivugaga. Yego. Yagutukaga nk'umugore we, yagutukaga nk'umukozi wo mu rugo, yagutukaga gute?
yambwiraga ngo uri ikigoryi ngo uzi ko nta bwenge ufite ngo ubundi se uzi kuba washatse ngo uzi ko utashatse wakanabimbwiza ukuri ntabwo wigeze ushaka ntabwo uri umugore nanjye nkamusubiza nanjye n'ubundi ndabizi none iyo nshaka ubu nyita sheri cyangwa se ukanyita umugore wawe. Nta namwe mwigeze gukunda ngo ubibone na gato na gato? Nta na rimwe. Ese ubwo mwagiye mbaza ati kubyara yego ati mwabyaye gute wenda mwajyaga mubyarana gute? Njyewe urumva we yatahaga saa 9 za mu gitondo cyangwa saa 8 sanga niryamiye natetse n'abana banjye twariye twiryamiye naryamye mu cyumba cyanjye nawe nimwari buza gataha ubwo najyaga sinumvaga ngo kwa kundi ngo ibyo kubyinjira muri byo mu rugo imbere oya si ngombwa ahubwo ndifuza kumenya mwaje gutandukana gute? Yego twatandukanye ko yaje kugira ngo twatandukanye ku mwana wa gatanu ku byo kuvuga cyane. Yego ku mwana wa gatanu urumva nibwo twatandukanye. Nari maze kumubyara afite amezi 2 umwana mutoya afite imyaka 4 amenya ko nabyaye kandi tubana mu rugo numva ntiyabaga ashaka kumenya ngo nabyaye ntabyara ntibimureba. Ntashye ngeze mu rugo ndicara hashira ibyumweru 2 3 njya mu cyumba cyanjye araza aramango se ndakubwiye ngo uze hano. Ese kubera iki? Si mu cyumba cyanjye? Ati ntabwo ngushaka muri iki cyumba. Ese kubera iki? Si cyanjye singukeneyemo uri busohokemo ntabwo ndi buvemo. Ese nshaka kumenya impamvu nsohoramo. Ugende ufate icyumba cyawe cyangwa ujye hanze ujye kwikodeshereza urera abana bawe. Ese abana banjye si abawe? Ngo ibyo se birandeba? Nuko kandi yabaga ambwira ntabwo bindeba habe na gatoya nta na kimwe. Ngira ngo wena ni burage nje bari kuntera ndaryama nawe araryama. Hashize amezi 2 saa 9 ndabyibuka z'ijoro arambwira ngo igihe cyawe kirageze. Gute se igihe cyawe kirageze? Mva naryamaga ku idirisha akoraho amarido ati igihe cyawe kirageze. Njye nimagine ko ndafasa agiye kunyica mpita mbyuka mubita umwana mu mugongo ndamuheka vuba ndafana imenya agiye kunyica pe. Ndamani mbabarira nsohoke basi. Nakubwiye inshuro zingahe? Urajya ngo nkubwire inshuro zingahe? Nimbabarira nsohoke ndakwinginze. Akuramo umukandara. Ese akuramo umukandara w'ipantaro yari yambaye. Urasohoka cyane gusohoka. Ni none se bibaye ngombwa ko nsohoka koko? Aturasohoka. No gusohoka mu rugo yakubwiraga cyangwa mu cyumba? Mu cyumba. Ndamani mbabarira njyame urabona ko bwakeye ubusabana nibumva mbakinguza kumukingure nje mu cyumba baravuga ngo iki. Ariko ubwo abana ntibari bakiryama bahuraga bahagaze. Ndeka ndyame hasi basi reka ndyame hasi buke ejo sindi basubire mu cyumba ndibwigumire hanze. Yabaga yasinze ariko? Yabaga yasinze nubwo atabaga yasinze ibintu byose abikoraga we yabitekereje kandi yabigennye. Ndangije nguryama ndavuze ngo sohoka cyangwa mbirangize abanika ngende. Afata umukandara urumva we yamaze gufata umukandara arangije akubita urushyi hano mu gutwi ngiramo inkovu yanze kuvamo kuko gutwi kwahise kugira gute kubyimba. Ndabanika nsohoke basi ntabwo ndi busubiremo.
nibwo nahise nsohoka njya hanze kuba urumva bwari bwakeye urabizi ibyacu by'abarokore ndavandika nsohoke njye gusenga kanjye kwiherera nsenge ndebe ko Imana hari icyo yakora ngira ngo wenda birangiriye aho ngo ndavuze ngo urasohoka hanze simushaka mu rugo usohoke kandi ugende urumva abana bari babyutse abyatse se pa mama ko nta kintu yagutwaye wamuretse koko hari ikintu yagukoreye ese pa katukubaze turi bakuru mama hari ikintu yagutwaye wenda tukimenye ngo ntacyo ariko simushaka niba umuryango wanjye waramwanze nanjye nkamwanga yarababyaye ubwo nyine nibyo ntabwo mushaka yego ndabane se urumva byari bitangiye gusakara ubuyobozi buraza bubijyamo biranga arabati simushaka na rimwe atsembera n'abayobozi aratsembana n'iyi saha aratsemba abati genda simukeneye usohoka mu rugo buryo sohoka muri urwo rugo ariko abayobozi barangarura bati nimba ahangaha ari ahanyu nafata icyumba cye nawufata icyawe arereremo abo bana urumva icyo cyumba nyirereramo b'abana yamaye abana 5 twese tuba mu icyo twese urumva tuba mu cyumba kimwe abandi kamarereremo ngo nta kindi nakora ubwo niko Imana yagize gute yabigennye yabishatse yari inzu se yanyu yari inzu yacu ubuyobozi bati ese ko mutasezeranye waritse ko n'ubundi nimba umugabo avuga ko atagukunze ntawe ukaba mutakundana mwatandukanye n'ubundi turatandukanye none ikindi nakora ni iki nuko twatandukanye afata inzira ahita yigendera abasiga muri iyo nzu muri icyo cyumba n'uyu munsi niho mubase muri icyo cyumba niho muba nyine uba muba muri ya nzu ni inzu yanyu n'umugabo ni inzu yacu n'umugabo ubu niho muba ntabwo arongera kugaruka we mbese aza aje guteza intambara ntabwo ajya arara we kurara kwe mbese aza nko mu gito nka 11:00 yashatse undi mugabo afite undi mugore Plutôt yashatse undi mugore yego Davani ubwo yabonye wakunda ariko mu buzima bwanjye niko navuga nagize igikomere cy'urushaka hahandi ikinyinyasi naho ngaho n'ubundi dutuye yari inzu yo kwa mama oya ubundi ni bya bindi yo kwa mama agurishije yego uraza ugura ikinyinya yego ari nabyo umugabo yabagamo ariho tuba n'ubundi nese umugabo yabaga aho wowe waguze nyine twarabanaga nyine aho ngaho aho wowe waguze yakwirukanaga iwawe rero cyane rwose mbese ibyo ni ibiki urumva njye ngura numvaga ko ari umugabo wanjye nawe yashyizeho akese kubaka wenda yego tuguze mushyira tujya twese ku cyangombwa cy'ubutaka n'uyu munsi murimo muri babiri yego ariko urubanza rwacu urumva ko ruri hehe mu rukiko byaguteye igikomere kingana cyane igikomere njyewe nababariyemo nagize igikomere cyo kudashaka niko navuga sinavuga ngo ubwo narashatse iyo nshaka nari kubona umuntu nkunda akambwira ati ndagukunda icyo gikomere nicyo gikomere mu buzima bwanjye na n'iyi saha murana niyo nicaye cyangwa ndi na bagenzi banjye baba mama baganira ndaturika nkarira avuga ngo kuki njyewe ibi bintu byambayeho no kubera iki kuki iki gikomere cyambayeho no kubera iki utari mubi nta kibazo ufite abandi bagabo ntabwo wigira kubona abandi bagabo bagutereta ngo banerete nawe abibone afite ko wa mugore wanjye ari mwiza koko reka wamaze imyaka ingahe wamaze imyaka ingahe uri umukozi wo mu rugo uri n'umugore wo mu rugo ubwo wamaze imyaka ingahe
16. 16. yego 16 Kuko ari umwana- no kumubyarana. yego kuko umwana afite imyaka 16 imfura yanjye yiga mu wa kabiri segonderi. Mu myaka 16 yose Yose. wari ukiri umukozi wo mu rugo ukitwa n'umugore wo mu rugo. yego mfite icyo gikomere nyine mbana nacyo, Yeah. ntazi kuvuga ngo ntakoze cyangwa umugabo yakoze yavuze ati dore nakoze ibi tubikore gutya, oya pe. Yego. Namenyaga ibyanjye nawe akamenya ize. nawe akamenya isi. Reka dusoze. Yego. Reka dusoze. Hari umuntu uri kutwumva muri kano kanya, wamubwira iki? Urumva ko wakomeretse mu buryo bwose bushaka, umva ari nk'iki yagufasha? Njyewe nk'ikintu umuntu yamfasha nkuba ahantu mba n'ubundi maba mu bikomere kubera ko n'ubundi araza akanera kandi afite undi mugore. Njyewe icyifuzo cyanjye mfite cyangwa unkurikirana wenda nk'icyo yamarira cyangwa yamfasha kuba ntaba muri yanzu kuko nyikomerekera mu cyane n'aba bana bayisariramo kubera barwariye motoroma iyo mu bwonko akafata imana papa naza azatwicira muri Yesu. Byaba byiza ko twayivamo tukajya ahandi tugashaka ubuzima, n'ubundi nitwe twimenya tukamenya ko turya, ukamenya ko twiga, kandi urumva no kwiga ni kwa kundi mba navuze ngo nakoreye Imana. Umugabo aza ababwira ngo musohoke mu nzu yanjye cyane rwose abati simba shaka, ariko nimuzabyemera. Nese urumva atari wowe washyizemo itafari rikomeye, so waguze icyo kibanza? ninjye wakiguze, ariko urumva ko n'ubundi ubuzima bwanjye baburi mu kaga iteka ryose. Yego, reka dusoze. Ubwo wumva yumvise vuga nimero telefone yawe, muvandimwe wifuza kukubera umuvandimwe akagufasha no kugira ngo wenda afashe n'abo bana nawe ubwo kugira ngo kuvura ku gatroma. Yego. Tubwire nimero telefone yawe Solange. 079 079 Yego, komeza. 9 7 8 2 Niyo yindi wampaye? Niyo yindi naguha. Okay. Oya. Niyo naguhamagazaga yari yanjye ya Tigo, ariko MTN ni 07. Uretse gato nyandike kugira ngo nze kwishyira kuri iki kiganiro baze kuyibona, sibyo? 07 9 kari 5 5 9 7 8 2 7 8207. 0789 5 9 7 807. Yego, niyo nkoresha. Yego. Mukomere kandi mukomeze gukomeza ubuzima. Buryo mujye mubyuka mwibwira amagambo meza n'abana, muvuge muti tuzaba beza. Nabo bajya babimbwira inkuru yawe barayizi, uko washakanye na papa wabo arabizi, ndumva atari igitangaza. Niyo mpamvu bashyize ahangaha ku mugaragaro, barayizi n'abantu barayizi cyane. Yego, niyo mpamvu rero mujye mubyuka mwibwira amagambo meza, muvuge tuti bana banjye uko turi batandatu tugomba kubaho, tugomba kurabagirana, mukore nk'ikintu twakwita kwihimura kwiza. Muvuge muti reka tubeho kugira ngo papa wanjye azabone ko turiho kandi neza, ntanabatera ubwoba. Uko byagenda kose mugomba kubaho. Nizere ko utivuze neza gusa, sibyo? Harimo abantu baza kwivuga neza kandi barabaye abanyamakosa mu rugo, sibyo? Kugira inama umuntu muzima twicaranye, ariko umbeshye ntabwo ndi kumugira inama, sibyo? Rero mugende mwibwire amagambo meza buri gitondo, mubyuke mwicare, mujye muryame mbere yo gusenga, mbere yo kurya mubanze musenge, mufatane mu maboko niba mutanabikoraga, kugira ngo mwunge ubumwe, hatazagerera n'ikintu cyiza ngo kibatandukanye. Ntabwo ari ngombwa ko abana bafite papa wabo, papa wawe niyuva agomba kuza azaza. Ntabwo ari ngombwa ko ba nyirasenge na ba se wabo bahari, si ngombwa ko n'umuryango wawe nawe uhari, nubwo nubwo wowe n'abana. Reka nkubwire,
nkurikije ibikomere nagiye mpura nabyo, avuze ati ndagarutse ntabwo njye byakunda. Yego, kuko niko kwihagarara, kuko narakomeretse cyane. Yego. naba nongeye kongera gutera ba bana ibikomere. wa undi bashakanye bamaranye igihe kingana iki? Umwaka. Yego. Barabyaranye? Ntabwo mbizi nimba barabyaye. Batuye i Kigali? Batuye i Kigali. Yego. So urakoze cyane rero kuba natwe Solange, kandi Imana ikomeze igukomeze. Yego. Ikomeze ikwiteho. Yego. Nawe ubwawe yiyambaze umunsi ku munsi. Yanda yiyambaza cyane. Bizagenda neza. Yego. Urakoze. Kuko gukorera Imana, buriya umuntu akorera Imana ntanacika intege, arakomeza. N'ubundi iyo hataba Imana njye mba narirukanse no ku musozi. Yego. Nka Sara nagiye mfatwa n'Imana ikajya igenda inkomeza. Yego. So urakoze cyane. Urakoze nawe.